Ndagushuje cyane wowe uri mu bice bigiye bitandukanye by'isi. Ni ukuri n'iby'agaciro kuba ukurikira Kanima Info ndetse ukaduha n'umusanzu wawe mu gukora subscribe, like ndetse na comment. Kuri uyu munsi rero turibanda cyane ku basore. Dore rero ibintu udakwiye gukora igihe woherereza umukobwa ubutumwa bugufi. Umukobwa rwose ufite ibyumviro cyangwa ukunda mubiza imbere mu bintu bibabaza mu kugira amahirwe yo kubona nimero y'umukobwa mwahuye ahantu runaka mwahuye bwa mbere ukamukunda n'amahirwe cyane ukabona nimero ye ariko gahoro gahoro ukabona ari kujya akwikuraho kandi hari uburyo mwahuye mukaganira ukabona abirimo ariko ukabona kugenda akwikuraho bitewe n'ubutumwa bugufi umwandikira yaboneka rero dore ibintu birindwi utagomba gukora igihe utiritesha umukobwa ubutumwa bugufi nkuko byatangajwe ku rubuga rwa Woman Resources. Ikintu cya mbere nyaboneka basore reka kwiringira ko kuba umukobwa cyangwa umugore utereta yagusubiza ubutumwa bwawe bivuze ko yagukunze ngo bitume umuha message z'urudaca ndetse ngo uvugishwe amangambure mwandikire gusa ubutumwa bufite akamaro ufite impumbu ufite icyo ushaka gutakita ufite akagufa bufitemo akantu atari ibintu byo kupfa kumwandikira biraho icyakabireka kubeshya ko umukobwa cyangwa umugore aguhaye nimero aba yifuza ko mwazahura cyangwa ko mwazongera mugahura ni inshingano zawe kuzamukurikirana ukoresheje ubutumwa bwa bugufi bwuzuyemo ubwenge aho kuzuramo ibibazo nk'ibyo mwipereza cyangwa mu kizamini cy'akazi baguhaye nimero ye wimuhati ibibazo mubwira ibintu bya nyabyo kandi mu gihe cya nyacyo icya gatatu gira akantu k'umwihariko kubera ko umukobwa cyangwa umugore ashobora kugira abantu benshi bamutereta cyane cyane iyo ariho iyo ari mwiza gira akantu wihariye mu butumwa umwandikiye ku buryo akigasoma ahita amenya ko ari wowe niyo yaba atarareba ku izina yagusevinzeho icya kane wikoresha message nk'uburyo bw'ibiganiro birambuye menya ko ubutumwa bugufi ari incamake y'ibiganiro wifuza ko mwazagira n'umukobwa cyangwa umugore utereta rasa ku ntego gusa ubundi umubwire utuntu dusekeje n'utundi twatuma arushaho kwifuza kuzahura nawe ikintu cya gatanu gusaba guhura n'umukobwa cyangwa umugore utereta kandi mutaramenyana donc kubwira umuntu ngo duhure mutaramenyana nta kintu muziho si byiza byirinde kuko bishobora gutuma ahita aguhakanira ibi bishobora guterwa n'uko yibaza uko mwaganira cyangwa yaganira n'umuntu atazi atazi ibyo akunda atazi ibyo yanga atazi ibyo arya bituma rero akashobora kugutera indobo byihuse irinde rero guhura nawe mutaramenyana neza ngo ube uzi icyo yanga n'icyo akunda icya gatandatu kwizera ibitangaza birenze mu guhura kwa mbere donc ukaba warishyizemo umuntu yaguhaye ipase yaguhaye ifoto akenshi iki gihe Photoshop zikora akazi wowe mu mutwe ukamutekereza ko ari umuntu w'igitangaza ibyo bintu byirinde nyaboneka ahubwo niba waragize amahirwe
yo gusohokana nawe, wagize amahirwe yo gusohokana nawe bwa mbere, iyemeze kudahita umugaragariza ibyo umutekerezaho byose ako kanya, ahubwo umusezere umusezeranye n'impano y'ikindi gihe muzongera guhura. Kandi nimutandukana wibuke kumwoherereza ubuto akajambo ubutumwa bugufi kumubwira uturakoze. Wakoze kuba wemeye kaza tugahura utuntu nkutwo mbese. Icya kandi nacyo cyanyuma nashatse kubabwira muri ibi bintu utagomba gukora mu butumwa bwawe bugufi woherereza umukobwa ukunda. Icya kandi ngo kiragira kiti ntukigere wereka umukobwa cyangwa umugore utereta amarangamutima yose umufitiye ukoresheje mesaje, ahubwo uzamutungure mwahuye, umushimagize, umbwire ko wamwishimiye n'ibindi. Uramenye ariko utazabikoreshwa no gutinya ko yagusiga cyangwa yakwanga kuko nta muntu kamara mu buzima bw'umuntu. Nyaboneka rero ibyo ni nateguye kugira ngo mbabwire ibintu bigera kuri birindwi utagomba gukora igihe utretesha umukobwa utumwa bugufi. Nizere ko uri buze kuza guhindura imikorere yawe y'ubutumwa bugufi uhereza, dore ko iki gihe passe ziba zivuze ubuhuha, uzajya ubigendamo gake kandi ntukizere ibintu. Ntugashyire ifoto y'umukobwa mu mutwe wawe bamushyizeho ibintu birenze ibyo wumva ko ashobora kuba ari usanzwe. Bizagufasha ko nimuhura ugasanga ari igitangaza, bizagufasha amarangamutima yawe wumve wishimye, bizagufasha amarangamutima yawe rwose wumve ko umukobwa uri kudetinga nawe ariho. Nagushimiye cyane, njye nitwa Kanima, iyi ni Kanima Info. Kora subscribe, like na comment, ubundi tuza guhura mu zindi nkuru zigiye zitandukanye.